Yes, rikambaye ikaze kuri YouTube channel yacu nanabaye ikaze n'undi mu biganiro byacu bya buri munsi ari nako nkomeza kwifuriza intangiriro nziza z'umwaka wa 2022 twizera ko by'umwihariko uno mwaka uzaba mwiza kurushaho hanyuma kano kanyu turi kuvugana kimwe mu biri gutrendinga muri East Africa by'umwihariko mu Rwanda ni indirimbo bita Why ni indirimbo ya Mugisha Benjamin ari we The Ben ari kumwe na Diamond Platinums ni indirimbo yabanje gusohoka ku munsi wo ku cyumweru ibanza gusoka rodi ariko mu gitondo cyo kuri uyu wa kabiri hasotse amashusho y'ino video ni indirimbo hasotse amashusho y'ino ndirimbo ni indirimbo navuga ko yayitezwe n'abantu benshi nyuma yaho Je byatangajwe ko n'umundi The Ben ari gukorana indirimbo na Diamond bikaravugwa ko n'umundi ari umwe mu bahanzi bagomba kuzaba bari kuri album ya The Ben nago rero byatinze n'ubundi nyuma yaho The Ben yaravuye mu bihe byiza n'umukunzi wiwe yasahurira na Diamond hanze muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika unabona ko atari bya bindi umuhanzi bimwe bavuga ngo umuhanzi ari kwikurura kuwundi wabonaga ko The Ben na Diamond bari barahuje ntago Diamond yamwiyemeho ngo ubone ko yabigize ibintu bya tari bidatinze rero The Ben ahita ashyira hanze ko ari muri Tanzania tize hano hirya bagiye gukorana indirimbo ndetse ntago byari kubivuga gusa cyangwa kubipostinga hagiye hajya hanze amashusho bari muri studio bari gukora indirimbo bari nako banywa banywa inzoga n'ibiki ubona ko ari ibintu byiza cyane byari ibintu byiza rero indirimbo by'umwihariko abantu babanje kugira ngo ni za ndirimbo ziharuwe muri ino minsi by'umwihariko kuri Diamond yaramaze iminsi akora bavuga ni amapiano bazakora ariko biza kugaragara ko ni The Ben ni wa murongo we ni umuhanzi udakunze gukora indirimbo zirukanka indirimbo zituje zikora ku mitima ya benshi bakora iyo ndirimbo ni indirimbo itarigeze yandikwa n'uno muhanzi ni ibintu turi buze kureba ni indirimbo yanditswe n'umukobwa bita Shena ntagari The Ben wayiyandikiye hari ingingo nyinshi zigaragaza ko ino ndirimbo ari imwe mu ndirimbo zahenze uno muhanzi kuva yatangira umuziki ni indirimbo yasabye ko afata producer made beat bajyana Tanzania afata producer Julien usanzwe ukora amashusho nawe barajyana ubona ko yitaye nyine kuri produit izava muri ino ndirimbo ni indirimbo yahuriyemo abagabo benshi kandi bakomeye binasaba ko bagomba kwishyurwa bose of course niba indirimbo video yarakozwe na Julien ikajyaho haskana usanzwe uba muri Wasafi n'ubundi ari nawe wafashije Julien mu buryo bwo kuyikora nubwo ku ndirimbo iri gutanya ntago bigeze bandikaho haskana ariko numwe nawe mu bagize uruhare muri ino ndirimbo aba bagabo bose ni abagabo batishyurwa amafaranga make ushyireho aho bamaze igihe bari kuba ushyireho ama transport yabo ushyireho ibyo kurya ushyireho n'amafaranga ubwayo yishyuye Diamond ushyireho n'amafaranga yo kwishyura Haskana n'indi team nini ba itaratangajwe yakoze kuri ino ndirimbo ni indirimbo mvuga ko yatwaye amafaranga menshi no muhanzi kugeza kuri ubu ngubu rero igitangaje nuko uko abantu bitegaga ino ndirimbo cyangwa se uko muri rusange abantu biteze ko izarebwa cyangwa izakundwa ntago ariko biri kugenda wenda views ntago ziri kubura ariko ukurikije uburyo izindi ndirimbo zataga zihute by'umwihariko iyo yabaga irimo Diamond ni indirimbo itari ku boosting vuba ariko nikeza ko ni indirimbo ifite melodi ziryoshye inorohera abantu kuyumva no kuyimenya byoroshye ku bano bahanzi baze kuyikundisha abanyarwanda ndetse n'abakunzi babo muri East Africa bakaza kwikunda by'umwihariko duhereye ku kuba bari gushaka kwikundwa cyane habanje kujya hanze witwa Diamond yabanje kwifata ka video ari kuririmba ino ndirimbo ari mu cyumba ubona ko nyine asa nk'abyutse atabyitayeho The Ben nawe ahita afata umukunzi we w'ukeza Pamella bakora akantu kameze nk'akavu ubona ko The Ben kuko abizi ko nawe we na kapo yiwe babakunda yari inzira nziza yo gukundisha abantu ino ndirimbo kandi by'umwihariko koko byaje kugira impact nziza kubera ko abantu bose ubona ko bishimiye ku kuba Diamond na Pamella basubiranyemo ino ndirimbo na kavido k'amasegonda make bashyize hanze ubona ko abantu bagakunze biri romantiki biraryoshye binatuma abantu bakomeza kuyihanga amaso kugeza kuri ubu ngubu rero ino ndirimbo amakuru haravuga yuko atagiye munsi y'ibihumbi ino ndirimbo bwayo wayo itagiye munsi y'ibihumbi 20 by'amadolari ni ukuvuga
ni indirimbo biri kuvugwa yuko yatwaye ibihumbi 20 by'amadolari ni hafi miliyoni 20. Indirimbo itwaye miliyoni 20 nabwo bakiri gushidikanya kuko batekereza ko ari makeya. Ni indirimbo ihenze no muhanzi kuva yatangira umuziki. Ni umuhanzi wahereye muri za 2009 akora umuziki arakundwa biza kugira aho ujya muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika akora imiziki akorana n'abandi bahanzi ariko by'umwihariko ino ndirimbo niyo ndirimbo ya mbere ibashije guhenda umuhanzi The Ben. Ntabwo ari ubwa mbere umunyarwanda yarakoranye na Diamond cyane ko witwa Mico The Best bigeze gukorana indirimbo uretse ko icyo gihe Diamond yari ataragira igikundiro ngo abantu bamumenye ari benshi ntiyakundwa biza kurangira nyine The Ben avuze ko Diamond agomba kuba ari kuri album yiwe ndetse banakora indirimbo ari nayo wa yaje kubijya hanze. Ni indirimbo ubona ko uwitwa Diamond yakunze by'umwihariko yibaze ko isi nasokera kuri channel yiwe byanze bikunze kubera ko uwitwa Mugisha Benjamin cyangwa se The Ben ari we wari washoye amafaranga yagombaga kujya kuri channel yiwe akaba ari nawe yungukira ariko hari amakuru avuga ko ino ndirimbo uwitwa Diamond yaje kuyikunda ndetse binatuma hari andi masezerano bagira bitandukanye n'abari bagiranye imbere. Ni indirimbo rero navuga yuko yitaweho n'aba bagabo bose muri video ahantu heza bari bari ishusho rifashe neza rikararinze neza ubona ko ni indirimbo bitayeho by'umwihariko ku muntu bita Diamond. Ni indirimbo uri kubona ko ari gushyiramo ingufu kugira ngo imenyekane by'umwihariko mu gihugu cyabo kugeza kuri ubu ngubu. Rero ubwo nakoraga ino nkuru ino ndirimbo yari imaze kurebwa video yayo yari imaze kurebwa n'abasaga 2,270 hafi 3,000 gutyo. Ni indirimbo navuga yuko iri kuzamuka ni mu masaha nk'atatu ashize igiye hanze. Ni indirimbo navuga ko iri kuzamuka kandi ubona ko ishobora kuzamurira izina The Ben nyuma y'igihe kinini yaramaze asa nk'ucecetse yaraje akora imiziki mu Rwanda atanga amafeaturing birarangira yewe abantu batangira no kumutuka ngo amaze guciririka nta muziki wamunaniye. Ariko aho The Ben yaje guhurira n'uwitwa Pamella ubona ko ibintu byaje kuba bijya ku murongo ndetse hari n'icyizere yuko ino ndirimbo ishobora kuza kwagura imipaka ku muziki w'u Rwanda. Muziki w'u Rwanda ukaba wagera no muri Nigeria nyuma yuko hari n'amakuru avuga yuko hari abandi bahanzi batandukanye barimo na social muri bari gukorera indirimbo muri Tanzania n'uwitwa Bruce Melody wanagaragaye ari kuri stage uwitwa Harmonize ari kumuhamagara kuri stage. Ni inkuru nziza by'umwihariko ku Banyarwanda binagiye gufungurira amaso abandi bahanzi bakiri bato bagomba kubona ko bagomba gushora. The Ben yashoye biraza kuba inzira nziza ku Banyarwanda nyuma yaho Medina ubushize yari yakoranye n'umunyakenya indirimbo bita Dusomi iranakundwa. Ubona ko ari indirimbo nziza iza kugira impact nziza ku bahanzi nyarwanda ndetse no ku muziki nyarwanda muri rusange. Kugeza kuri ubu ngubu rero ino ndirimbo ni indirimbo iri kubarirwa mu mamiliyoni. Ni indirimbo ahenze n'umuhanzi ariko ni indirimbo nziza muri rusange. Ese wowe ino ndirimbo wayumvishije gute? Ni indirimbo kuryoheye cyangwa se uko yitegaga cyangwa se uko wumvaga igomba kuzaba imeze niko wasanze imeze? Tubwire uko kuri wowe uri kuyibona. Hanyuma ndakwibutsa gukora subscribe aho hasi ku kantu k'umutuku kugira ngo tujye tubana n'undi mu makuru yacu ya buri munsi. Nanakwibutsa yuko ushobora kudukurikira ku mbuga nkoranyambaga zacu nitwa Chance Hirwa Official hanyuma tukajya tubana mu makuru yacu ya buri munsi. Reka nkwifurize igicamunsi cyiza cyangwa se ijoro ryiza nyagasana akomeza kwishimira hanyuma ntiwibagirwe gukanda subscribe gusharinga na like ndetse na comment. Umugoroba mwiza.